Njyewe inzu yanjye mfite abandi bayijyamo, ntabwo ari mwe mwenyine mukodesha, kandi amafaranga mba nyakeneye. Ah. Yagiye se? Eh? Yagiye. Ndabona wagira ngo yagiye. Nzajya ndeka wowe n'umugore wawe aho nagiye mu bitaro mwarangemuriye, baraguhamagaye se bakavuga ko nyoko yarwaye cyangwa umugore wawe nawe yarazerereye nk'akanyana. Ibisambo se? Oya, nawe hahantu namenya aho kanyana abanye. Yego, shaka kiri sinakubwiye interahazi. Inkuru nziza. Yego di. Tuzaguhera. Ntabwo umwana wanjye namubura gutya gusa rwose. Mama, mama. Ntabwo ndora. Ey, none se ko nari njya kukureba ngo umbwire ahantu umwana wanjye wamwohereje? Uwo mwana umbaza ntabwo ari wowe namusigira. Ariko ma, urinda bavuga ngo Ntumurebe ngamu. Oya, ntabwo umva, njyewe umugore wanjye, urumva, namubwiye ko akubaza ko ugomba kumenya ahantu uwo umwana wamwohereje. Umugore wawe ko Kuko ariko ufite uburenganzira bwo kumutuma. Uburenganzira Ibyo aho naranje kwa muganga mu bitaro mwarangemuriye, aho mwamushyize wowe n'umugore wawe muramumva. Aya macupa yavuye he? Kanyana, mumbwira mumbaza ko n'amasigaye ari iki gikaju si cyo nari muzaniye, cyangwa waramusabishije uramwishyura? Uyu ni umukirisitu. Ariko ma, uri kuntera agahinda koko bene ako kageni ukambwira ngo nasabishije umwana kuko natumiye abaturage. Agahinda k'iki? Koko. Ako wanteye ko Ariko nagusigiye. ma. Kanyana n'umugore wawe bari hehe? Ariko Cyangwa se wabakingiye bose? Ariko se ma, kwaba ari ubu ngubu ko nziye nkagusanga mu rugo, ko nagira ngo nkubaze ko mvuye ku kazi ubu kuko, ariko ma, wagiye ureka ko Ariko nzajya ndeka wowe n'umugore wawe aho nagiye mu bitaro mwarangemuriye, baraguhamagaye se bakavuga ko nyoko yarwaye cyangwa umugore wawe nawe yarazerereye nk'akanyana. Mbese bazerera gute? Ariko musabisha umwana w'umukobwa bujura kubera Ariko ma, aya ni amagambo rwose njye nkubwiye. Mbasigira umwana ninza mubure. Ma, uragira ngo nkore iki? None uragira ngo ngire ne ko kanyana afite telefone, kuki utamuhamagaye? Ahubwo n'umugore uzi ko yagiye no kumureba. Ubwo nawe wamwirukanye, ingeso zawe ndazizi. Ma, ndabona Si iyo unaniwe. nzoga wazinyweye mu kabari ryo kumushyingira. Ndabona nawe unaniwe. Cyangwa wamuhaye dendo. Oya ma, ubujyanama bwawe Bamuhaye dendo aho duherukanira, ariko uzi ko musigaye muri indaya n'abakobwa banyura abagore banyu. Munzanire haguruka vana aho. Ma, urandakaje. Iki gikaje ni Urandakaje. Iki gikaje ni icya kanyana, maze ukanza ubwo nimufatira munzu ndakwica. Ihute ubu. Uraho papa Kanya? Muraho neza. Umeze Ni sawa. Ko ndeba ubabaye se? Ntababara se, kanyana sinamubuze. Ngiye kukubwira amakuru y'ahantu ari. Nibyo se? Namubonanye na Dendo. Reka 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 reka, wa mukozi wanjye. Yego, Dendo na Reka Kanyana. da, nibyo Bajyanye se? Kanyana afite n'ibaga. Urahazi se? Ntabwo ndahamenya neza, ariko nimamenya nzahakubwira. Uramutse uhamenye, Mana yawe. Wakora iki? Ah, ibintu naguha wowe. Sha, naguhemba pe. Ihutishe kuko ndahazi. Wadabagira, umva, naguhemba bikomeye. Kandi narumvise ko uri umukire. Mbonye kanyana wanjye. Ah, naguhemba pe. Urahazi koko? Hari umuntu wambwiye ngo azi ahantu bagiye. Ndaza gutata amakuru neza. Kariya kabwa Nzahakujyana. k'agakozi kanjye nzakwereka. Kandi ubu yabaye umukwe wawe, si wabana se? Reka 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 reka. Arabana. Ni umukwe wawe. Nzaguhemba pe, nzaguhemba. Genda ureke icyo wagakoze unshakire kanyana wawe. Nutama ibihembo byinshi nawe. Oya, nzabiguha mukobwa mwiza rwose, humura. Yigaho nyine. Sha, buriya rero ubu ikintu ngiye gukora ko uriya mukobwa ashobora kuba ahazi kubera ko yari inshuti ye. Buretse nanjye ngiye kumurwanaho byanze bikunze, imuhe icyo ashaka ariko ambonere kanyana. Oh. Wayura noneho byagenze bitera. Sibwo kwahira wabuzwa n'iki ko akagari kawe gasigaye nako wakamaze? Ariko se ubu tuvugishe ukuri, si njyewe ubihaha, ntabwo ari njyewe wakabaye urya nkajya gushaka akazi. Nta nakabuze rero muri izi minsi nta kintu turabaho da. Ahubwo se Rega amaso yagutukuriyeho kubera inzara, uri umuntu w'umugabo utahaguruka ngo ujye gushaka ibyo kurya. Nagiye yuda kugira ngo se njyewe ndicaye. Ntagiyeyo ndakabura neza, nahagaze ku ndege bakajya barajogora abandi njye bakandika. Numva nyine ngewe mfite n'ubwoba ntekereza kuri wowe, nari nagize n'isoni zo guhinguka hano. None se Njye basi, ndumva inzara inyiciye igiye kuzanyica muri uru rugo, njye ngiye gushaka ukuntu nitaye. Amaye inka, ngaho reka noneho nimugoroba ndajya kwiba igitoki. Hari aho bise ngo tujyane? Nonaha se? Ehehe, kuri aya manywa ntabwo najya kwiba igitoki. Turagenda nijoro. Cyaragira ngo wijyane uze wagihekenye wakimaze, dore ko ibitoki babihekenya ari bibisi. Ariko se kugira ngo njye nagihekenya? Utagihekenya se ubwatukuye amaso utagihekenya? Ariko aho bigeze ni ukuri kw'Imana, nyibonye ntanagihekenya pe. Ahubwo twitwaze n'intuzo, kuko Mana turitwaza umuhoro. Ngo ujyane umuhoro? Urajyana umuhoro se urajya kugitema mwaso? Ariko se ubundi ako wa mugani nta n'uwo njyana, ubwo turakinyeganyeza paka kiguye. Oya, ahubwo turagenda ngusege. Njyewe nurire? Icyo kintu nacyo cyashoboka, ariko uyu munsi Mana nimbona tubonye ndashakamo urutoki rwa karundura ku buryo ruratumaza Ese ko numva nk'icyumweru. wagipangiye nk'aho wabiteye? Oya, ndahazi aho biri, nagiye mahengereza nabonye. Cyane ukuri ko Imana ndengeje nimugoroba njyewe nahita nitira. Ubwo turajyana. Nta kibazo, ndagusega kuko muretse kwijyana. Landlord. Injira mu nzu. Ugiramo ahubwo. Oya, wowe injiramo, niwe mugabo. Injira. Injiramo ariko. Va nakanuza. Na ntukansure, injira, sigara aha. Abahangaha ariko se manange, noneho abantu nta n'abarimo bisobanura ukuntu hano hantu hasi nsigaye nkodesha abantu bagira umwanda. Yewe, nawe urimo kandi hano ntanashyiraho ingufuri. Ariko ndagira iba yenda kunturaho urugi rwanjye ibishaka. Ngiki? Nzagira dede. Ngiki? Mama, komera. Ng'ingegera. Oya, ntabwo nari. Ariko abapangayi musigaye mushira n'isoni. Icara aha ngaha. Ng'ingegera akajyanda nicara bikize. Umugabo wawe se ari hehe? Ntawe uhari. Yagiye hehe se? Ntabwo aheruka muri uru rugo. Ntabwo aheruka muri uru rugo se? Iyo mubona mumaze igihe kingana kuriya mutanyishyura, muba mwumva mutekereza. Njyewe inzu yanjye mfite abandi bayijyamo, ntabwo ari mwe mwenyine mukodesha, kandi amafaranga mba nyakeneye. Babara umbwire ahantu umugabo wawe ari mwishyuze, cyangwa nawe uyampereze, cyangwa asohore mu nzu yanjye. Hari abandi bafite amafaranga bashaka kujyamo. Yishyuze se n'igihe wayikodesheje, ko wayikodesheje? Ariko nawe uri umugore we, simbizi niba uri n'umugore we, gusa icyo nshaka ni amafaranga kuko nimwe muyibamo. Nese ubanje ugategereza ukaza. Reka ntabyo gutegereza. Zomba Hashize akaza iminsi ingahe mwa akakwishyura. muri iyi nzu mutaranyishyura n'ukwezi na kumwe? Ariko mabo, nawe aya mezi yabaye mabi, ntabwo twa. Ibyo ntabwo bindeba, ntimukaze gukodesha inzu nta mafaranga mufite. Musohoke mujye gushaka ahandi mukodesha. Ase Ntabwo ngiye nshinzwe gufasha umugabo imbabare. akaza nkamwaka Mu mezi amafaranga nkanamubwira ko wahageze. Ntabwo nshinzwe gufasha imbabare, munsorekere mu nzu mutazananukira ku nzu. Reba ahantu nimujya muhakubura, nta suku muhakorera, hararaye. Ubwo se mwodesheje abantu cyangwa ni ibipupe biba mu Ase ubu nzu? nimba nta ntebe tugira niyo mpamvu tutahakubura. Ibyo ntabwo Iyi niyo ntebe. bindeba, ibyo by'ibikoresho byo mu nzu ibiki ntabwo njye bindeba. Icyo nshaka ni Ngaho amafaranga itondere. y'inzu. Itondere zombi, naza ndabimubwira aza kwishyura. Ikindi kintu, kuba mugirana n'umwanda, ntabwo njye nabarekera mu nzu Ese yanjye umwanda mugirana n'umwanda. twakubura tutarira Shaka tumaze amafaranga imyaka y'inzu rero, nta kindi pe. Shaka amafaranga, shaka amafaranga, cyo kiri kiriya. Nshaka amafaranga pe, nta bindi bigambo nkeneye. Mama, ndaza kumubwira. Nshaka amafaranga njyewe ni amafaranga nyine nabonye ntabwo tubyumva kimwe. Ibyo byo mubyumve, naza ubimubwire nawe. Nta mikino mfite, nshaka amafaranga. Mbega abakire b'iyi minsi we, nta nubwo abona ubuzima ndimo he, nubwo naheruka kurya. Yagiye se? Yagiye. Ndabona wagira ngo yagiye. Umva, numukurikira mu ataza kuza kumfata. Aya ntabyo kumukurikira, ahubwo hari akantu nari nabonye akora ko gukora ngende. Sha, uri kuntera ubwoba. Oya, nanjye nari numvise ikintu. Ubwo uhise ugenda? Eh, ujya gufura ubwo ngo ni ugufura? Yego. Ubwo ngiye kansubira mu nzu. Ntabwo nakumenye pe. Oya, nyibwira, nyibwira, ntabwo nakumenya. Reka sha, ndakwibutse neza cyane. Umva se, nacyo niba waje, reka, cyangwa uri kumbeshya. Niba waje, zamuka gutyo muri ako kayira kari muri nuza. Niba uri kuyareba ayo marembo abiri, zamukamo urahita uza hano winjire, nta kibazo. Wahagurutse se ukamuntu? Ah, yewe, ndumva nameze neza. Ese ubu nta nubwo wari unkumbuye? Ndagukumbuye, ariko ndwaye isereri. Ufite ikihe kibazo se? Aha, ahubwo icare hano. Ngapfa kunsubiza mu ntoki. Komere. Komera. Uje ndwaye. Tugiye kwicara hano hasi? Oya, igira nuka se ndahuha. Ko ugiye kunyicaza hasi? Ko unyicaje aha ngaha? Tumaze iminsi nyine twiyicarira aha ngaha. Kubera iki se mwicara aha ngaha? Mwabuze iki? Umuntu waretse, ariko waretse. Ariko ndabona wagira ngo ufite n'ikibazo. Nakubeshye n'ukuri kw'Imana, dufite inzara muri uru rugo, dufite inzara. Muba hano hantu se? Turi n'aha ngaha tuba dufite inzara. Muri aka kantu? Kamufashe se, nta nubwo naje mbyiteguye. Oya, wa muntu we, njyewe ukuntu umeze noneho ndi kwibaza ubugabo bwanjye nkabubura. Oya, humura, wikiheba, sibyo? Oya, kwiheba. Wakira wenda upfe kwiranda mwiriwe. Ntabwo waneguje pe. Ewe, Imana iguha umugisha, ni ukuri kw'Imana. Oya, nta kibazo. Oya, Imana iguha umugisha. Ah, yose se? Yego, kandi umubwiye ko utaneguje. Ariko twari tugiye gupfa, twari byarangiye neza neza, twarunduye. Ariko Imana ikura kure. None se Kanyana hadakoma none hari? Yewe, wa muntu we, nawe ngo yagiye kwiga akazi ko kumesa kugira ngo tubone icyo kurya, njye akazi karabuze. Kanyana yameze se ubu? Aha. Kanyana nzi yameze. Ko bimesana. None mbere akiri waba se wamumeseraga? Ya wa muntu we, ubu ngubu noneho byarahindutse, ibintu byarahindutse neza neza. Ubu nanjye nsigaye nibaza ukuntu tuzabaho bikancanga. Mu kanya uzi ko havuye na landlord. Neza, ubwo muramwishyura iki? Ndeba mwabuze icyo kurya. Kanyana yagiye ayo iyo Kanyana yaka nose ubu iyi nzu Oya, cyangwa nanjye nyine utabona ngo nyine ngo ndi kurira, nyine ndi kwitekerezaho nkumva nizo cyo kurya ndakibonye da, cyo kurya cyo kiraboneka. None se wajya cyane toilette ni nini kuri iyi? Oya, iyi nzu yo nta kintu nzi ko nta bintu mfite mu nzu. Muze mukwirwamo. Gusa se tukwirwa inzu ubundi ko ari ukuryama aho ngaho nyine ugira ngo ni ibintu bya danger. Ubu se hajyamo matera ingana gute? Enye. Matera. Ehe, bashyiramo na materara ubu ngubu. Ese Twebwe kuryama kuki? Oya, turi kuza nyine hari ahantu ari umucuruzi ucuruza binuze, yari natwiherera amakarito, twirarira ku ikarito. Ariko nyine dufite n'ikideyi kirekire kiriya kivamo ibintu. Nose ko cyagiye duhura wambwiraga ko ufite amafaranga, yagiye he? Amafaranga gari gahari. Nose gagiye? Ntishyuye inzu, turanarya, twabuze akazi, karashira. Twaduhene. Ninagurishije mituweli, ntabwo uzi ko sha, winyibutse we, ibintu byose byuriye. Ubu noneho sinzi da, nayo ntaho yarangiye. Mituweli nabwo nayo yarangiye? Ni baba zansubiza amafaranga yanjye, ariko mfite ibitekerezo byinshi. Nta kuntu wowe ubwawe wanjyana iwanyu? Nakujyana iwacu? Iyi, nkajya gukora mu rugo iwanyu. Uri umukozi se? Iyi. Kanyana se ukamusiga? Nawe tukajya aho, kubera akazi kumesa, njyewe nzajya ndi nkoropa mu nzu. Mukaza mu rugo mwese, umugore n'umugabo? Oye, ntaho wavuga ko ndi umugabo. Aho uri kunyibutsa nta muntu ndimo, nta bugabo bwanjye. Oya, wikiheba, sinakubwiye ngo wikiheba. Iyi, na ariko nyine. Mumfashe pe. Ahubwo Kanyana uzamusige wiyizire wenyine. Nyamusigasi mwaze iwanyu njyenyine. Nese ubwo urumva twaha umugore n'umugabo akazi, ubwo bakora iki? Zamusige. Ariko icyo gitekerezo nicyo, sibyo? Igitekerezo nicyo, nzamusiga. Uriya muntu ndi kubona ni nde? Uruhande rwose ragaruka. Landlord. Vaho, ariko injira. Umugongo wari uhakonyekiye, ariko nta kibazo, uyu munsi turarya. Genda ariko kadakingura. Zombi zombi kadakingura, kandi uyu munsi turiho. Ubu arakihishe we, wakinguye? Ntabwo ndi landlord iwe ushamutse iwe. Cyudo, amafaranga. Uyu munsi turarya. Uyu munsi turarya. Ahubwo ubu uretse ninjiye mu nzu, ariko Wabanje se ukajya guhaha ko wabonye? Azakitonze ko uyu munsi Erega. turi burye. Ntabyo guhaha n'ubundi se kuri botike si hariya? Vaho, uyu munsi turarya. Turarya. Ase Nyine. ko udashaka ko Nyine turarya. Oya, va va mu nzu yanjye. Nzane njya njya guhaha. Nyirakirango ngo genda uhahe. Ubwo Ariko ni ubwo iki? Ndazana iki n'iki. Ase ko uri kwanga ko ninjira? Ujya nta kibazo, ahubwo ndazana iki n'iki. Nta kibazo, ugura imvange, genda. Ava ariko ninjira.